Yesu ashimwe bene data, twongeye kubaha ikaze muri aya materaniro y'uyu munsi, aho tugeze ku munsi wa 25 w'urugendo twatangiye rw'iminsi 40, aho turi gusenga tuniyiriza ubusa dusoma n'igitabo cyo kuva, kandi turashima Imana kubwo imirimo iri gukora mu buzima bwacu, mu mirimo iri gukora mu itorero muri rusange. Turashima Imana cyane, aho tugiye kubaha ikaze aho mudukurikiraniye hose. Reka dutangize amateraniro yacu twiragize Imana kugira ngo Imana ibane natwe. Mwami mwiza, Mana ishobora byose, turagushimiye ku bw'uyu munsi, turagushimiye kuri Imana idukunda, turagushimiye kuri Imana yagendanye natwe uru rugendo, tukaba turugejeje aho tugeze uyu munsi. Mwami tugusaba ngo uze ukomeze ubane natwe. Reka no muri aya materaniro Mwami wongere utwiyereke, ngwino uvugane natwe Mwami mwiza, Mwami ngwino wongere wigaragaze, ngwino ukomeze utubohore. Mwami tuguhaye ikaze mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen. Mesa.
twese hamwe twese hamwe turabi sera amajuru ara bizi twacure ko uri imana mwami Yesu twongeye kuvuga ko mwami wacu uri imana yacu kandi mwami turagukunda kandi mwami turifuza gusa nawe uko bwije nuko bukeye dushoboze mwami dushoboze utubohore mwami dushoboze utubohore turushaho gusa nawe mwene data reka ngusabe ahuri ukomeze muri uwo mwuka wo gusenga arantu twasoreje mu ijoro ryakeye aho twasesaga amasezerano nsenga numvishe Imana insaba kugira ngo dusese amasezerano ariko tunababarire nabo badushyize mu masezerano tutarabigize mu ruhare reka niba mu byo wasenye ninjoro mu byo wasengeyemo ninjoro n'ubu gikomeza gusenga ufate umwanya unababarire nabo bagushyize mu masezerano utabigize mu ruhare ikindi kintu nifuza ko dusengera no gusenga wihana uruhare rwawe wagize muri ayo masezerano wagiranye n'imyuka itari y'Imana reka uyu munsi twongeye tuyasese niba utagize umwanya wo gusenga mu ijoro ryakeye reka wongere ufate umwanya usenge usaba Imana kugira ngo ikweze igutunganye gutandukanye n'ayo masezerano ariko unababarira abo bayagushyizemo utabigize mu ruhare mwami mwiza Mana ishobora byose twongeye guhitamo mwami muri uyu munsi twongeye guhitamo gusesa amasezerano twagiranye n'izindi mana zitari wowe mwami mwiza mwami turasaba ngo uduhe imbaraga zo kubabarira abo bayadushyizemo tutarabigize mu ruhare abo bashyize muri ayo masezerano ari abana nk'uko umuvuga butumwa bitubwiye ninjoro mwami turagusaba ngo uduhe gusesa mwami uduhe gusesa ayo masezerano ndetse natwe uruhare twagizemo mwami twubaka ayo masezerano mwami turagusaba ngo mwami tubabarire turagusaba ngo tubabarire uruhare rwacu twagize mwami wongere utwereke inzira wongere utwereke inzira yo kujyana amasezerano nawe meza mwami kandi mwami amasezerano meza twagiranye nawe mwami turagusaba ngo mwami uduhe imbaraga zo kuyabungabunga mwami turagusaba ngo ukomeze uzukore mu buzima bwacu ukomeze uzubohore ukomeze uzudutandukanye mwami n'ibyo byose bituruza kuba abo wifuza ko tubabo mwami ni mu izina rya Yesu dusenga twizeye amen ikindi kintu cya nyuma nifuza ko dusengera n'amasezerano meza twagiranye n'Imana amasezerano turi kugirana n'Imana uyu munsi reka usaba Imana iguhe niza nuzayibagirwa ari byo tugusaba kugira ngo ugire naho uyandika reka amasezerano ugirana n'Imana uyu munsi usaba Imana ubwenge bwo kuyagenderamo usaba Imana imbaraga zo kuyagenderamo kuko isezerano rirageragezwa usaba Imana ubwenge muri uyu mwanya usaba Imana imbaraga muri uyu mwanya kugira ngo ubashe kugendera mu masezerano y'Imana mwami turagushima ko uri Imana nziza turagushima ko uri Imana ikomeye turagushima ko uri Imana yifuza kugendana natwe mwami turagusaba natwe ngo uduhe imbaraga zo kugendana nawe uduhe imbaraga zo kugendera mu masezerano yawe uduhe imbaraga mwami zo kugendera mu byo wavuganye natwe muri aya masengesho mwami n'ibibi bintu twumviye mu masengesho tukabisigaho aho uduhe n'ubwenge mwami uduhe kubyandika uduhe kubizirikana uko bwije n'uko bukeye reka mwami uhindure ubuzima bwacu
ibyo uhinduye mwami n'uburyo bushya tugiye kugendana nawe reka mwami bihinduke ubuzima mwami uduhe kubigenderamo buri munsi ntibizagendane n'iminsi 40 gusa ahubwo mwami bizagendane natwe mwami n'ijambo tugiye kumva turagusaba mwami ngo ukomeze uvugane natwe ukomeze utwereke mwami inzira nziza dukwiye kugenderamo mwami turasenga ngo ijambo tugiye kumva hagire ibyo wongera guhindura mu buzima bwacu hagire ibyo wongere kubohora mu buzima bwacu mwami tuguhaye ikaze mwami ngo wongere uvugane natwe imitima yacu irafunguye reka mwami ukomeze uvugane natwe reka umwami w'iri jambo reka mwuka wa wera ganze muri byose mwami mwiza ni mu izina ryawe Yesu dusenze twizeye amen and amen Abaririmbyi barakoze Imana ibaha umugisha ni Imana yatugiriye neza ndabashuhuje mwiriwe neza nezerewe Imana mu mutima wanjye kandi nawe nzi kwinezerewe kubw'umurimo mwiza iri ikora mu buzima bwawe kuko utazongera kuba uko waruri kuko muri aya masengesho hari ibintu byiza biriho bikorerwa biriho bikorwamo uriho urabohoka ntubyibagirwe ko ikintu gikuru kiri muri Exode turiho tureba ni ukubohoka uriho uragenda ureba iby'Imana ikuvugisha ngo ubohoke ikindi uriho uramenya uriho urahishurirwa uriho uramenya ijambo ry'Imana riravuga ngo ubwoko bwanjye bwishwe no kutamenya burya kutamenya bituma ubaho nabi ukora nabi wizera nabi ariko muri Exode cyangwa mu gitabo cyo kuva ntabwo tubohoka gusa ariko turiho turahishurirwa uriho uramenya uriho uregera Imana uriho uruhagirika uriho uratuma Imana ikwegera kandi noneho nibyo ikubwira bigasobanuka kuko umwanda uriho ugenda ukuraho turi muri chapitre ya 25 umutwe uravuga ngo ibyo kurema ihema ry'Imana ku munsi wa 25 ibyo kurema ihema ry'Imana reka dutangire dusoma hanyuma turasoma imirongo mike nkuko bisanzwe mu mwasomye ndabizi ariko unezererwa Imana ugira amatsiko yo kuvuga ngo ariko nk'ubu ibi byo mu bintu by'ihema harya ngiye kwiga iki Imana niki giye kuvuga Yesu aguha umugisha turahera ku murongo wa mbere Uwiteka abwira Mose ati cakarongo yuko Uwiteka aracyabwira Mose iteraniro ni ryinshi imiryango 12 ariko Imana yahisemo gukomeza kuvugana na Mose nabandi kandi buhoro buhoro bariho baragenda binjiramo ese wabibonye ese birasobanutse kuri wowe abo bandi bagenda binjiramo ese hari icyo bikubwira ubyibazeho nabyo Yesu ahabwa icyubahiro Uwiteka abwira Mose ati bwira abayisiraheli banture amaturo umuntu wese wemezwa n'umutima we azaba ari we mwakira ituro anturo cakarongo ku muntu wemezwa n'umutima we niwe utanga ituro rikemerwa ibari byo mwakiraho amaturo ni ibiki izahabu ni feza n'imiringa ubudodo bw'umukara wakabayonga ubw'umuhengeri ubw'umuhemba ubw'ibitare byiza n'ubwo yabwihene impuza amasekurume y'intama zizigishijwe inzigo itukura n'impuza inyamaswa zitwa tahashi imbaho z'ibiti byitwa imishita amavuta n'amatabaza n'ibihumura neza byo kuvangwa n'amavuta yera yo gusiga nibyo kuvangwa bigahinduka umubavu mwiza wo kosa amabuye yitwa shohamu n'andi mabuye yo guhundwa akaba ku mwambaro witwa efodi no ku mwambaro wo mu gituza wo kugituza umunani kandi bandemera ubuturo bwera nture hagati muri bo muzabureme buse nibyo ngiye kukwereka byose ngiye kuguha igicapu icyitegererezo cy'ubuturo n'iki ibintu byabyo byabwo byose ubwo tugeze ku 9 undi murongo nsoma ngarukaho icyo gice
mirongo ine. Ugira umwete Mose we wo kubirema ukurikiza icyitegerezo cyabyo werekewe kuri uyu musozi. Mwami Imana, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, Imana ya Yesu, Imana yacu, duciye bugufi muri iri jambo. Mwuka wera, sobanurira umuntu wese uteze amatwi, sobanurira umuntu wese wicaye aguteze amatwi, umubwire icyo ushaka kumubwira, ngo uhaye icyubahiro. Ndagushimiye mu izina rya Yesu mbisabye mbyizeye. Amen, amen. Imana ishimwe cyane. Rero bene data, igice cya 25 na 26 hamwe ni ordre cyangwa ni icyo Imana isaba. Imana irasaba, irahamagara Mose ikamubwira ngo dore ibyo nsaba, dore uko bigiye kumera. Noneho muri 26 n'ibice bikurikira bigatangira gushyirwa mu bikorwa. Yesu ashimwe. Rero si igitangaza nuza kumva mvuga ibintu bike muri 25, ariko muri 26 nkazavuga ibindi bijyanye n'ihema uko ryagombaga kubakwa. Buhoro buhoro bikazagenda binasobanuka mu minsi iri imbere. Imana nibishima ihema ry'ibonaniro rimwe, tuzabashyiriraho igishushanyo murirebe uko riba rimeze, kugira ngo tumaze kwigira imbere gato mugire igicapo cy'ukuntu iryo hema ryabaga rimeze. Imana ibidufashemo kandi byumve izabidushoboze mu izina rya Yesu. Mose rero arabwiwe, narimaze kukubwira ngo gerageza guhishurirwa ibi bintu. Mose yatangiye abwirwa rumwe, ateye hejuru Uwiteka amuzanira Aroni. Amaze kumuzanira Aroni, twigiye imbere hajeho n'abandi bahungu ba Aroni. Yesu ashimwe cyane. Twigiye imbere hazamo Yetiro, twongeye hazamo abakuru 70. Ndagira ngo urebe ukuntu umurimo w'Imana uriho ugenda waguka. Yesu ashimwe cyane. Nshuti y'umusaraba, ndagira ngo urebe ukuntu Imana yagura umurimo wayo. Ndagira ngo urebe ukuntu Imana igenda idezinya abantu. Yesu ashimwe. Ndagira ngo nabyo ubirebe. Sinzi niba uzahamagarirwa kuyobora ikintu, sinzi niba uzahamagarirwa gushumba, sinzi niba uzahamagarirwa kuyobora abantu bake runaka, ariko ndashaka kukubwira, uyoboye ikintu ukakiyobora uhamagawe n'Imana, ubizi neza ko uwo murimo cyangwa icyo kintu uri ukora, niyo waba muri monde seculaire, ari ahantu ukora, ari sosiyete washinze, ari igiko, ukabuzi neza ko kivuye ku Mana. Ndagusaba ngo jya witondera uburyo Imana izana abantu. Haleluya. Ndabigusaba mu izina rya Yesu, sobanukirwa uburyo mu rugendo rwawe ku kintu Imana yavuze, uburyo Imana izagenda izana abantu. Saha honyine aha nsukumwe n'umwuka kubibabwira, ariko ndagira ngo nkubwire uko tuzigira imbere. Uzagenda ubona abayobozi bagenda biyongera, uzagenda ubona mu murimo hagenda haguka abayobozi, les intervenants, abantu Imana igenda yinjizamo. Ndagira ngo nkubwire uko ugenda ubibona ubyiteho. Sinzi aho Imana igushyize, sinzi aho Imana yaguhaye kuyobora, sinzi ikintu Imana yaguhaye, ariko iki ngiki kikwigisha, kuko turi muri operation Buhuka. Ntabwo turiho dukora Bible study gusa, ntabwo ariyo dushyize imbere, turi muri Buhuka, turi ahantu Imana iriho itwigisha ibintu, iriho ivuga, hishurirwa ibi bintu. Imana yahamagaye, nitwe tuyinanira buryo ubundi, ariko yaguhamagaye. Izi abo muzakorana. Haleluya. Izi abantu bazakora, izi buri kintu ukuntu igenda iplasa abantu. Nongere nkubwire iki kintu, twebwe abana b'abantu turayinanira, ariko ubundi Imana yaguhamagaye itanga byose, nta nubwo izana abantu gusa, itanga n'ibintu byo gukora. Yesu ashimwe cyane. Ibi bintu ubimenye, ubizirikane, ntibizagucike mu buzima bwawe. Nuko twebwe abana b'abantu tunanira Imana, nuko hari igihe dushaka gukora uko tubona bibereye, bibaye byiza, ariko ubundi Imana iri maso ku murimo wayo. Abantu nibo bayinanira, ndetse n'abihamagaraga. Tuzigira imbere murebe n'abo ngabo yahamagaye neza umukara kumweru bayinanira.
ariko ubundi yavuze tu yunajyaha uyu najyaha uyu najyaha rero ndagusaba ngo ibyo bintu nabyo ntimwirengagize ngo mugome kuri rwa rupapuro rwanyu rw'ibyo musaba oya hishurirwa nibi Imana iracyabwira Mose ibyo gukora Imana yahamagaye Mose iriho iramubwira ibyo ishaka kwakora nta nubwo imutuma ngo banze ujye gusaba inama ngo manuka ubaze Aroni niba ukwiriye kubikora Mose afite ikibazo gikomeye aragomba gutyaza ugutwi aragomba kumenya uwamuhamagaye aragomba kumenya ko iyo ngiye ari yivuga aragomba ariko nawe ntabwo yicara ngo arenze akaguru ku kandi aragomba gutega amatwi anumve anumvire mwene data niba wumva jyugira umwete wo kumvira Yesu ashimwe cyane icyo ni kimwe tukira aha kuri chapitre 25 ukwiriye kumenya ikintu uhagazemo uzi ko wahawe n'Imana ndakwinginga mu izina rya Yesu wigitwara uko ushaka wigitwara uko ushaka wigitwara uko waramutse wigitwara uko ndabona ibikwiriye ubundi bisaba irya oya itorero umurimo umuhamagaro igikorwa cy'Imana ntabwo kiyoboka muri sisteme ya demokrasi hari Imana mu ijuru ivuga hari Imana mu ijuru ivuga ariko izavugisha abashaka izabwira abayisanga bavuge bati vuga ibi bintu vuga uko bimeze Mose rero nta kindi Mose arahamagarwa Mose ngwino Mose akazamuka Mose uramara iminsi 6 iminsi 7 nkuvugisha nta nubwo yari yamubwira 7 yamaze 6 Imana itari yanavuga se mwarabibonye bene data iminsi 6 Imana yamuhamagaye itaravuga byibazeho nawe ari wowe nanjye iminsi 6 iyo yaguhamagaye yaguhamagaye muri amasengesho y'iminsi 40 iricaye imaze 6 itari yanakubwira ku munsi wa 7 niho yazamutse hejuru Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi mwami Yesu tuguhaye icyubahiro tugushimira ubuyobozi bwawe iravu ikora uko ishaka ikora uko ishaka nge nibaza bari abantu bamubwiye batari ku gihe wagendeye ntiravuga cyangwa ngo irorere bibiliya ntitubwira byose ariko nk'umuntu nabyibaza nawe wabyibaza Yesu ashimwe cyane bene data iyi Imana itari yakubwira ibyo bintu baza iyi Imana itari yakubwira icyo kintu wirirwa uyibaza tuza ntiyakwibagiwe ivugira igihe ishakiye Yesu ashimwe cyane Imana ihabwa icyubahiro noneho rero Mose Imana iramubwiye imubwiye iki iramubwiye iti Mose hari ibintu ngiye kukwereka hano muri 25 iriho iramubwira ukuntu bagiye kubaka ihema ry'ibonaniro ndashaka kugusobanura ihema ry'ibonaniro ihema ry'ibonaniro na hantu Imana yaturaga tabernacle memo mu giheburayo ituruka isobanura ahantu Imana dwelling ahantu Imana itura ubuturo bw'Imana aho Imana iba Yesu ashimwe cyane uyu munsi ubwo buturo bwitwa ihema ryahoraga rigenda muzabibona cyangwa mwabibonye n'uburyo ryari ryubatse ryagombaga kubaho aho baterura kuko bagombaga guhora barigendana rikagendana nabo kuko Imana yagombaga guhora igendana nabo umwami Yesu ashimwe cyane haleluya mwibuke mu minsi ishize Uwiteka yagendanaga nabate inkingi y'umuriro igicu mwibuke Imana yamye ishaka kugendana n'umuntu iryo hema ry'ibonaniro rero ryaje guhinduka ikiro temple twigiye imbere burya niryo ryaje kuba urusengero rwa Salomo ubwo ndihuse urwo rusengero rwa Salomo rwaje guhinduka iki Yesu amaze kuza byararangiye turaje tubibone Imana yacu ishimwe cyane turaje tubibone Imana ishimwe cyane noneho rero Mose abwiwe iki bwira abisirayeli bantura amaturo umuntu wese wemezwa mwene data Imana imaze kubahamagara Imana imaze kubahisha Mose iberetse neza ko uwivugisha ari Mose kandi nabo bakeneye kumwumva iberetse umusozi ihindishije umushyitsi iberetse icyubahiro cyayo icyo ari cyo twarabisomye mu minsi ishize ntugire ngo nibyo ubusa biragoye inshuti yanjye biragoye inshuti y'umusaraba kugira ngo Imana yiyereke umuntu udashaka kuyimenya biragoye kugira ngo umwami umwuka wera ashitura umuntu utariboneye agakiza ngo asobanukirwe icyo ari cyo biragoye kugendana n'uwo muntu biragoye kuko
ntabihamya ntabyo yiboneye ntabyo yakojeje w'intoki ntabyazi ntabyazi Imana idutabare cyane ntabyazi niyo mpamvu umunsi wejo twabonye neza ngo abayisereri bagombaga kwikomitinga gukora isezerano kongera kwemera ko bazakurikira Uwiteka iryo ni rya sezerano dukora hamwe n'umwami Yesu tukivugira n'akanwa kacu bivuye mu mutima ngo ndakwemeye uwamurikiwe uwakijijwe ubugingo bwe bukamurika nta byanze bikunze agira ibihamya abafite ibintu akozaho yiboneye Imana yakoze uwo rero ntabwo abasunikwa kenshi kuko azi neza Imana umurimo yakoze aba bayisraeli rero bamaze kubona Imana atari ya Mose atari ya Roni noneho nabo barayibona banahinze ubushyitsi bavuze bati bari wowe uyumvaho ukabyara we noneho yahamagaye Mose bari munsi bamwe abarepresenta b'ubwoko barabibona Imana igiye kubasaba ikintu sasa sinshaka yuko banyubakira ubuturo bw'ibintu badashaka sinshaka ko ntura ahantu hakozwe n'ibintu bivuye kuri jyewe nanone kugeza ubu yari Imana ariko noneho implication yabo iratangiye noneho hatangiye kuvuga ngo mwebwe ndashaka mwebwe aho nzabonanira namwe ubuturo bwanjye ntabwo nshaka kujya nza mba forusa haleluya ntabwo nshaka kuza muri wowe nguhata ntabwo nshaka kuza ngusukuma ndashaka les offrandes volontaires ubuturo aho ntura ahomba hubakwe n'ubushake bwawe arabasabye ati ndashaka kureba mu nkunda muti kuko kwitanga kuba kubwo buturo birashaka urukundo birashaka gukorwa bisunitswe n'urukundo Yesu ushimwe cyane arabatesta ati nibabikore kandi ntimugira ngo ndashaka ibintu byoroshye ndashaka zahabu ndashaka ifeza ndashaka imiringa ibyo na bya biti byose by'imishita byari ibintu bikomeye umuntu umwe yarabaza arabara asanga ibintu byagiye mu ihema ry'ibonaniro byari bifite valeur y'uyu munsi ngo miliyoni 57 z'amadolari ubuturo nyine bwari buhenze nta kintu na kimwe mu isezerano rishya burya kiri mu mwuka kuko mu isezerano rishya turi mu isezerano ry'umwuka nta kintu na kimwe Imana itiyaranje ngo itubwire representation yacyo cyangwa ikigereranyo cyacyo gifatika ibintu byose burya byabaye ibishushanyo ariko tubifite uyu munsi mu mwuka ariko mu isezerano rya kera tubirebesha muri monde materiel tubireba bikoreka ibi bintu birashaka kutubwira agaciro k'inzu y'Imana iyo nzu turaje tuyirebe agaciro k'inzu y'Imana kandi iyo nzu yubakwa nawe munyemerere mbabwire hari ingere ebyiri nifuza kubaha ejo nari ahantu numva urugero rwantangaje ngo hano habaye igiterane twigaga cyangwa se twari muri training ahantu ya discipleship cyangwa kugira abantu abigishwa noneho umushumba umwe aduha urugero rw'ukuntu habaye umukristo yamubwiye ati ariko njyewe ubungubu narakijijwe ubwo bagiye kumugira umwigishwa yitwa ko yakijijwe bamutangije urugendo rwo kuba umwigishwa wa Yesu noneho baramubaza bati ariko warakijijwe ati narakijijwe ni ukuri ngaho tubwira uko wakijijwe ati muri cya giterane cyabaye hahantu ati burya nanjye muri ba bantu bazamuye akaboko narimo bati hanyuma uzamuye akaboko ati si icyo se mwari musabye niba ari akaboko musaba narakazamuye mwavuze ngo abashaka Yesu nibazamure nuko ndazamura narazamuye uretse kuzamura akaboko nta kindi azi bene data isezerano ryo guhamagara Kristo mu buzima niryo rikugira urusengero rw'Imana niryo rikugira inzu y'Imana ntabwo ari ibintu byo kumanika akaboko ni ubwende ni isezerano ry'ubushake n'angajoma volontaire ni ibintu ukora ubyemeye Yesu ashima iyo rero iryo sezerano warikoze ku bwende ukabuzi neza ngo uwa Yesu nimugoroba twavuguruye amasezerano iyo wabikoze igikurikira ni ubene wowe ni umuntu nkawe Imana ishobora kuvuga ngo ndashaka amaturo volontaire amaturo aturutse ku mutima ni wowe nta wundi Imana yabibwira nta wundi Imana yabibwira mwene data ni wowe amaturo y'ubushake
amaturo asunditswe n'umutima ukunze, amaturo arimo umutima ukunze. Ndagira ngo nkubwire muri Bibiliya, buriya mwari muzi ko amaturo aturutse ku mutima ngo tuyature. Uwiteka aramubwiye ati babwire banture, cakarongo ku ijambo gutura Uwiteka. Bene data bakundwa mu izina rya Yesu, uyu munsi duhinduke. Muzi ko abantu iteka bazi ku ituro bariho urusengero, bazi ko amaturo bayaha abantu. No, udafite ihishurirwa ryo kutuye Imana nta nari muzatura n'umutima ukunze, nta nari muzitaho ituro ryawe, nta nari muzitonda ngo witondere ituro ugiye gutanga. Uwiteka yarabagerageje muri Bibiliya inshuro zirenze igihumbi zivuga ku ituro rihabwa Uwiteka. Kabone nubwo bababwira ngo nimuturire urusengero, kabone nubwo bababwira ngo nimuture ngo abakozi b'Imana bakeneye ibi, ndagira ngo nkubwire uru rusengero ntabwo rwari urw'Imana gusa. Uru rusengero, iyi nzu, ni abantu bari bagiye kujya baza kuyiramyamo Imana, ariko Imana iravuga ngo nimunture. Noneho icya kabiri ureba, wabonye ko Imana yaka ibintu by'igiciro. Zahabu muri Bibiliya ni ikintu cy'igiciro, ni feza ari byo. Bifite ubusobanuro bwabyo tutagiye kujyamo ubu ngubu, ariko icyo nshaka kukubwira, guturira Uwiteka ni ugutura ibintu by'igiciro ubikunze. Kandi icyo udakunze, icyo udashaka, ntukagitange. Hindura uyu munsi umenye ngo uturira Uwiteka. Urugero rwa kabiri ngiye kuba mbabwiye, urwa mbere rw'umuntu ukizwa akagira ngo ni ukumanika gusa cyangwa ni ukwigira imbere bakavuga ya magambo. Oya nshuti, ni angajoma, ni icyemezo, ni isezerano, ni igihango ukorana n'Imana ikaza gutura muri wowe. Yesu ashimwe cyane. Icya kabiri mbaha mu rugero, sinzi nigeze kubabwira abakristo ba Omega, nigeze kubabwira ngo umuntu umwe, hari urugero rwigeze gutambuka ahantu ngo umuntu yubatse inzu, noneho bakamubaza bati niba mu ijuru tuzatura mu mazu twiyubakiye turi ku isi, ubona inzu yawe bite? Uwo muntu ngo abumunyakura bati ntabeshi yanjye ni ibyondo, ati cyangwa ni ibiti gusa. Noneho ako gatekerezo cyangwa icyo kintu cyaranejeje. Mwene data, uzi ko abantu bahishwe, uzi ko abakristo duhishwe ko ibyo dukora tuba twizigamira, uzi ko abakristo duhora duhishwe ko uburyo dutambira Imana, uburyo duhereza, uburyo dukorera Imana, uzi ko abakristo benshi bahishwe ko baba bakorera Imana kandi baba bubaka bwa buturo. Aba bakristo cyangwa ubu bwoko bwa Isirayeli Imana yabihereye kera iraberega, murampa murazana ibihenda. Yari yarangije no kubereka ibyo bavanye kwa Farawo muri Egiputa. Muzana ibihenda, muzana ibyo mutekereje, murebe ese nkwiriye irihe turu, nkwiriye ko mumpira ihe turu, nkwiriye ko muntamba mute, muntambira mute. Imana yaciye akarongo yerekana ngo nshaka ibyejejwe, nshaka iby'igiciro, nshaka ibintu watekerejeho, wimpa ibintu by'ibisigarizwa, wimpa intege zawe nkeya, imbaraga zawe zitanze mu bindi, ubwenge bwawe wabutanze mu bindi, ubushobozi bwawe wabujyanye mu bindi. Ariko iyo bigeze kuri jye nk'ituro ugiye kumpa, uzana ibintu wabuze kugira. Mu izina rya Yesu, guhera uyu munsi, wowe nanjye nshuti z'umusaraba dukizwe. Niki Imana yavugaga? Muzanire ibintu bihenze, mwubake iyo nzu, muyubake. Yesu ashimwe cyane. Iyo nzu rero yaje kuba ndi. Ese twubaka urusengero, iyo abantu batanga amafaranga bakagira ngo ni insengero bariho bubaka, urusengero rukuru ntabwo ari izi ngunenye. Aha ni ahantu duhura ngo imirimo y'Imana ikoreke, kandi tubitanze dutangira Imana, biba byiza kuko Imana ibona ko ariyo wahaye. Ariko ngiye kubabwira, urusengero Imana ivuga rwa mbere ukwiriye kubaka ni wowe. Muzi ko urusengero twubaka turwubakisha ijambo ry'Imana, tukaza gusenga, tukaririmba, tugahimbaza. Ariko iyo tugeze gutanga ibintu, ntabwo tuba tuzi ko turiho twubaka ya nzu y'umwuka. Hishurirwa mwene data. Yesu ashimwe cyane. Rero ni uku nguko Imana yabwiye Abayisraheli. Nongere nkubwire iki, ntaza kukibagirwa. Mose yagombaga gukora solo icyitegererezo yabonye. Ntabwo iyo wubaka ubuzima bwawe, iyo wubaka umurimo w'Imana, iyo wubaka ibikorwa by'Imana, wikubaka ukubonye. Ubaka nk'uko Imana iriho igenda ikuyobora mu ijambo ryayo. Mose yagombaga gukurikiza icyitegererezo yabonye.
nukugira vision nukuvuga ngo se vision naguhaye ni iyi vision y'ubuzima bwawe ni iyi koko vision ufitiye ubuzima bwawe bwa Gikristo niyituma witanga niyituma ukorera imana niyituma wumvira imana niyere kufitiye ubuzima bwawe uburiho wubaka iyo nzu Yesu ashimwe cyane Niyo mpamvu rero bene data iyo dutura imana mu rusengero cyangwa handi ntugakorere kugira ngo turangize amafakture ya iglise ubwo nubujije ubwo nukutamenya imana nukutamenya imana nukutamenya imana kandi n'abayobozi b'insengero ntabwo amaturo y'abantu akwiriye kugaragarira kurangiza gusa za fakture ahubwo amaturo abantu batanga n'umutima ukunze n'urukundo bakunda inzu y'Imana n'urukundo bakunda iyo mana bemera n'umurimo w'Imana aho niho bageze abantu batanga niyo mpamvu utanga ukurikije ukuri niyo mpamvu Yesu yavuze ngo uwatanze isumuni yatanze cyane kuko Yesu nyine areba ibyasigaye areba n'umutima ubitanze Pawulo yandikiye abakorosayi ngo ibyo tuvuga byose ibyo dukora byose tubikore nk'abashaka guhesha Imana icyubahiro mwene data ngiye kurangiza ku gapande mvuga ngo nutanga yuvuga ngo ubu uyu murimo ngiye gukora ura glorify imana bizaguha gutanga igihe cyose uzajya kurambura ituro atari n'iry'amafaranga igihe cyawe ubwenge bwawe imbaraga zawe ubushobozi bwawe gukunda wite kubihereye mu mutima igihe cyose uzajya kubikora yubanze uvuga uti ubu koko ibihumbi biri ntanze birahesha imana icyubahiro uzumva ijwi rikubwira ngo bireke uzabona imana ikubwira iti wafu mutanga ijana rimpesha icyubahiro kuruta gutanga bibiri utazi icyo ukora ubwinshi bwa gift ubwinshi bw'ituro si bwo bubarwa ikibarwa ni umutima utanze ituro wikorera imana useti ibirenge rero witanga amaturo useti ibirenge wikora mu mufuka utazi icyo ukora kora nk'uwubaka inyubako yitwa wowe kora nk'uwubaka ubugingo bwawe Yesu ashimwe cyane nicyo Uwiteka yabwiye aba bantu rero mu nyubakire ndabatesta ingaze ndebe mu nyubakire Mose akagomba kubikora nk'uko Uwiteka yamubwiye reka dusome abakorinto ba kabiri igice cyawo cya gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu mwumve noneho yanzu reka nsome Abakorinto ba kabiri igice cyawo cya gatandatu reka mere ku murongo wa cumi na gatandatu kugira ngo twumve iby'iyo nzu mbese urusengero rw'imana rwahuza rute n'ibishushanyo bisengwa bimwe twaraye twirukanye ko turi urusengero rw'imana ihoraho urusengero ihema ry'ibonaniro rya mbere uburyabaye wowe ko turi urusengero rw'imana ihoraho nk'uko imana yavuze iti nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba imana yabo nawe uzaba ubwoko bwanjye nuko muve hagati y'ababandi mwitandukanye ni ku Uwiteka avuga kandi ntimugakore ku kintu gihumanye nanjye nzabakira nzababera so namwe muzambera abahungu n'abakobwa niko Uwiteka avuga Yesu ashimwe cyane Imana ishimwe bene data none mu rusengero dutamba ibihe bitambo ibitambo byacu bikwiriye gusaba itereka ndangirize ku Baroma cumi na kabiri wumva ibitambo uyu munsi zahabu zacu ifeza zacu na bya bintu byose byo kubaka by'igiciro byo kubaka ingoro y'Imana ariyo wowe reka ubyumve nuko bene data Romains 12 rimwe kabiri ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu umubiri wawe ube igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana niko kuyikorera kwawe gukwiriye Yesu ashimwe cyane kandi ntukishushanye n'ab'iki gihe ahubwo uhinduke rwose ugize umutima mushya kugira ngo umenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose Imana ishimwe cyane mwene data niwe ngoro y'Imana ni we hema ry'ibonaniro uyu munsi bya bintu byose ibikarabirondaje tuzabireba ejo bya bintu byose byashushanyaga wowe n'umurimo wo kuramya naho n'isanduku y'Uwiteka aho Imana ituye byose byashushanyaga wowe nongere nkubwira iki kintu
ihema ry'ibonaniro ryari rifite umuryango umwe tugiye gusenga ihema ry'ibonaniro ryari rifite umuryango umwe kwinjira n'ahantu hamwe Yohana 10:10 atubwira ngo iki reka tuhumve Yohana 10:10 hatubwira ngo iki 14 ni ngenzira ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data atanyuzeho irembo nirimo Yohana 10:9 ni gerembo uwinjira muri gye azinjira kandi asohoke kandi abone urwuri ni gerembo ibi bintu byose byashushanyaga Kristo biriya bintu byose tuzarebejo byose by'imbere byashushanyaga umurimo Kristo yakoze muri twe nitwe rusengero biriya bikarabiri biki byose byashushanyaga ariko ikintu ndangirije irembo nirimwe irembo nirimwe Yesu ashimwe mwene data tujye gusenga ngo wibuke ko niwe temple niwe hema niwe tabernacle niwe nzu y'Imana uyu munsi amaturo utamba na yakubakira nawe ubwawe sigaho kongera kwitanga no gukorera Imana no gutanga amaturo ugira ngo urihura abantu hindura mu izina rya Yesu kuko uri yubaka nabi hindura mu izina rya Yesu hindura icyo wahawe cyose ho ibyiza n'iby'Imana ibyiza byibanze byawe n'iby'Imana imbaraga zawe ubwenge bwawe ubutunzi bwawe abawe n'iby'Uwiteka birakubakira wowe ubwawe Yesu ashimwe cyane kandi igihe cyose ubitanga uvuga uti ese iki kintu nkora kiglorifiye Imana ese iyo nkorera Imana gutya bihesha Imana icyubahiro ese sinashoboraga gukora byiza kurenza Imana ishimwe cyane tugiye gusengera rero muri iri jambo Matayo 7 niho ngiye kurangiriza 13:14 tugiye gusenga Matayo 7:13-14 umva kubwirwa kuva ufite na Kristo umva kubwirwa munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye rimwe n'inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake Yesu ashimwe cyane mwene data ibyo ukora byose kwitanga kwawe kose kuremesha gukora ibyihema byawe byose ni wowe ubikorera Uwiteka ariko urigirira itonde rero kunyura muri iyo nzira byinjiramo umuntu umwe bigasiba uwundi ntugakunda inzira y'igihogere hora unyura mu irembo rifunganye unyura muri Yesu hari ibintu atinjirana niyo mpamvu umwanditsi w'Abakorinto Pawulo yandikira Abakorinto yabibabwiye mwikwifatanya nimurekure muve ku kizira unyure mu irembo rifunganye weze Imana weze ubuturo bw'Imana mwami Imana igira neza ndakwereka mwene data sinzi ibyo ukoze muri we sinzi ibyo usobanuye muri we ariko mana utubwiye uburyo wahamagaye Mose uburyo wagenda guhamagara abo bari kumwe uburyo wabigiriraga ubwoko bwawe mwami Imana ishobora byose utweretse uburyo wabasabye kugaragaza urukundo bagukunda mu maturo mana dushoboze duhindura uburyo tugutura mana dukize intekerezo zayobye zipfuye intekerezo z'abadayimoni zivikuzimo zivuga ngo utanga w'umukristo aratangira urusengero mwami hano bubakaga ihema nyamara niwe bahaye bubakaga ubuturo nyamara niwe bahaye nyamara waravuze ngo bakuzanire ntiwavuze ngo bahe Mose ntiwavuze ngo baharone ni wowe babihaga none se wari uri hehe mwami Imana ishobora byose dukiza duhe kugukunda tutagukundisha ururimi tugukundisha icyo turi cyo cyose mana wabwiye Mose ngo yitonde akore ibintu nkuko wamutegetse dufashe mwami dushake kumenya icyo wavuze dushake kumenya ijambo rya dushake kumenya ibintu kubishaka ibyo wadusabye kubaka aho twubaka ibyo twubaka tubikore nkuko ubishaka aho niho tuzabona amahoro tuzabona umugisha tuzabona umunezero kandi mwami tuzahinduka impumuro nziza imbere yawe urakoze ushimwe uhabwe icyubahiro ku byo twigishije ibyo ushenye n'ibyo wubatse ni mu izina rya Yesu Kristo dusabye tuzi kutwumva
Amen. Imana iduhana umugisha bene data. Na hejo kandi mwibuke ngo ejo tuzaba turi ku munsi wa mbere wa gatanu wera cyangwa wa gatanu mutagatifu. Ndabifuriza ibyiza byawo, kubizirikana, kubyibuka. Kizima turiho dusoma igitabo cyo kuva. Ni byiza cyane gusobanukirwa Pasika yari imeze iti. Imana ibahe umugisha. Amen.